Sinzi ukuntu numva ameze. Harabura iki? Kingura. Nyine harabura iki? Kingura, simbizi. Ari hehe? Shoferi arebe. Ye? Baby. Kumanura. Baby. Baby. Hello guys, nongeye kubaha ikaze, nongeye kubashimira, ndagarutse nka Tony wanyu, umuhungu mukunda cyane kandi nabo bakunda. So guys, nk'uko mubimenyereye iteka njye ntangira mbashimira, mbahereza yambi kuri buri wese wadukoreye subscribe. Nutarayikora ayidukorera akomeza dushyigikire kandi mujye muri ya video muyisoze. So guys, guess what? Mbazaniye iki? Again nongeye kubazanira prank. Prank imeze gute? Ni umuriro. Ni prank y'umuriro. Guys, nk'uko mumbona hano, njye na baby wanjye hari abashuti bacu tugiye gusura, twari twabivuganyeho, ariko musize mu nzu arimo kwambara, ndavuga ntari kubu wamukoreraga prank, kubera ko ngiye mpora na idea y'amaprank, kandi we yaratuje ngo nta kintu yankorera, ngo ni umwana mwiza, ngo nta kintu azigera akora, ariko njye nta gahenge nzamuha. Nari ngize ngo niwe uje. So guys, nk'ibisanzwe prank rero ngiye kumukorera ni iyihe? Nari natekereje agaprank ko tugiye kujya ahantu, turamutse dusohotse mu nzu, twagera kuri gate nkigusha hasi nyine nkikubita hasi. Yabifata gute cyangwa se reaction ze twazibona gute? Ibyo ni byo bintu nshaka kubereka. Ndashaka kubereka ukuntu apanika iyo wenda nk'iyo abonye ikintu gitangaje kindi. Nahise ngo niwe uje, ikibazo ndimo ndamwikanga gusa. Guys, iyo niyo prank ngiye kumukorera, nta n'iyindi, ni akantu koroshye cyane. Ambone nguye turebe ukuntu apanika, ibyo byonyine. Guys, mukurikirane, stay tuned, reka murebe mu nzu ko yashoje kugira kwambara, hanyuma aze tugende mukorere gahunda. Baby, washoje kwambara? Yeah, nabishoje. Okay, twagenda noneho. Umva, sinabuze ka gashakoshi kawe. None se ubundi se tugiye hariya hafi, hari ubwo ari kure? Wagakuye mu modoka? Wenda gushyiramo iki? Nyine mbwira. Wagakuyemo? Wapi. Okay, tugende niba karimo rero. Ntabwo ariho nagakuyemo, ntabwo nakuyemo. Ntabwo wakuye? Numva nshaka amazi. Ese wanyweye amazi twagenda nyine? Nshaka amazi. Ngenda ndagusanga hanze mbanze nywa amazi. Guys, aragiye, gusa ngiye kumukoma nk'uko mubireba. Reba ukuntu yambaye, reba ukuntu guys, arimo arambwira ngo imvura iraguye, ariko ngiye kumukoma. Bebe, wagiye? Yego. Stay tuned, stay. Ko wihuse se basi? Imfunguzo ese ko ndaya wihuta kunsiga? Hmm? Gusa ndumva nameze neza, njye sinzi ukuntu numva meze. Ese ntabwo unyweye amazi? Nayanyweye, ariko sinzi ukuntu meze. Ese iyo ukanzu ireba indi ugahinda? Asa none ubu ntabwo wandebaga. Imvura iri kugwa, reba umuntu atangiye kunyagirwa utwandu kandi usiga utwaye. Ukuntu wambaye. Ibintu mbikuremo. Iyo ureba akandi gakanzu wenda katari ako ngako. Nambaye bike. None se ubwo Imfunguzo ziri he se? Ntabwo wazizanye? Aho se bisi ngo nazanye. Yego. Nazo nzanye, Imana isubiranye. Oya, ntabwo nsubira nawe igihe. Hano nyine muri salo ngenda uzizana. So ni ngombwa. Zarafunze ariko ntazibagiwe. Tebuka baby. Guys, nk'uko mubibona, ndimo ndamutinza kugira ngo nyine abanze atuze mu mutwe we. Yiyumvishe ko nta kintu cya danger kigiye kuba, ariko ngiye kumupanikisha kandi namwe murabibona. Gusa nanjye mfite ubwoba. Ibaze aramutse abigize ibya nyabyo. Ibintu byo kwipfusha, guys, ibintu byo kwipfusha ntabwo ari sawa. Araje. None se wazishyize he mu gitondo? Si wowe wavuye kugura amata mu gitondo? Wazishyize he? Ntabwo wazifashe. Nzifata nzijyane. Turimo gutinda, shaka imfunguzo. Nyine wowe Tugende. Ndangira. Nkurangire? Njye kuva mu gitondo nari nasohoka hano. Ntazifite. Ngo hehe? Wayisaka ese? Kuki utanyizera we? Ziri. Wagiye umbabarira. Shamana, urimo uraninze, imvura igiye kugwa, tebuka. Guys, murabireba, ndimo ndamuyaza kandi imfunguzo nazitaye mu nzu mbishaka kugira ngo nyine mbanze mukoreshe akamuvuma hano, aze nyine aze guhindura nyine look cyangwa mood. Yari ari mu yindi mood, nyine aze guhindura mood, nyine ababare cyane nk'uko nyine mubona nta kibazo afite. Gusa guys, nanjye mfite ubwoba. Gusa ikintu nababwira cyo, muri abantu beza, muradushyigikira, mukomeze mudukorere subscribe, murebe video muyisoze. Bantu bacu, ni mwebwe tuba twizeye. Araje, araje. Wazibonye? Kingura aho tugenda. Ariko man, sinzi ukuntu numva ameze. Ntaburiye. Kingura. Nyine ntaburiye. Simbizi. Ari he? Shoferi arebe. Ye? Baby. Manura. Baby. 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 Kade. Baby. Yesu Kristo. Baby, byuka. Byuka, baby. Baby. Baby, ufite ikihe kibazo? Kadete, wazanye amazi? Haguruka, baby. Mana yanjye. Baby, habaye iki? Nuko ubaye iki? Ubaye iki? Kadete! Guys, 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 ndamukoma, ndamukoma, yapanitse, guys, yapanitse, yapanitse, mwabibonye, yapanitse. Akubara yagiye umugore bari umugore, nta nubwo abizi bose, ntabwo areba ukuntu. Reka tuze turebe noneho saa sita urugi rukinguye, mise ndukinga. Reka turebe ko ari bubyiteho kugira ngo amenye ko ari prank. Mise ndukinga, reka turebe. Araje. Baby. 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 Yego, Mana yanjye. Baby, Mana. Baby. Baby. Sino. Kadete. Baby. Bébé, none yo mu ijuru we, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki koko? Ko yikuraho se? Bébé, telefone nabyo ntabwo. Bébé, eguka, eguka basi, eguka, eguka gatoya. Bébé, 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 none yo mu ijuru noneho. Sema, bébé, bébé. Bébé, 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 mana yanjye, noneho ndakora iki? Bébé. Bébé, sorry. Bébé. Bébé. Ese bébé habaye iki? Mana yanjye. Bébé. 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 Ya Yesu. Bébé. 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 Ubaye iki? Team Tony, Team Tony, Team Tony, turabemera cyane, turabemera cyane. Bébé, none se ayiwe, bébé, waje ukanjyana mu nzu, urabona ntarwaye. Ayiwe, ese umurwayi yari yahagurutse uri aho ngaho, waje ukanjyana mu nzu. Wegere, wegere. Ndekura bébé. Iyi mikino yawe narakuyanije, ntabwo. Ngwino njyane mu nzu. Ese urabona ntarwaye? Ayiwe. So guys, murabibona akantu twateguye, umva kagenze neza. Ese waje ukanjyana mu nzu? Ntabwo tukigiye ahandi, narwaye. Ntabwo ubona ko narwaye? Tugende. Guys, none se njyana mu nzu nyine cyangwa unjyane kwa muganga? Ndekura man. Turi gukora imikino aho ngaho. None se ko ndeba birakaje nyine, njyana mu nzu, urabona narwaye se? Ngwino. Wandekuye. Ndekura. Ntujagararize ubwonko. Ndekura. Ariko bara ntacyazi. Nakubatse. Oya we. Kandi ubu nakwereka uwundi wowe. Kura iyo kamera we. Wamubonye gute? Wamubonye gute? Rebayo neza, n'ubundi wayibonye. Kuraho iyo kamera. Ndekura. Uriyumva ute? Ngaho turi kuri kamera nyine, suhuza abakunzi bacu badukurikirana. Waretse kunkura. Nyine. Reka kunkuraho uvuga Byari utankuraho. bimeze bite? Ndekura yewe, kandi ndakwemeza. Byari bimeze bite ese? Birakara. Wandekuye. Wirakaranye. Wandekuye. Nyine wari Ndekura yewe. Ese wigabanya umujinya, ni prank nyine, gabanya umujinya. Ese wazagira ureka iyi mikino? Ni agaprank gatoya. Jya ureka iyi mikino. Abakunzi uyitegura bacu mu gihe cyanjye bari cyuzuye. bari badukumbuye. Ariko baba bakumbuye ku buryo uza kwipfishura no kwipfishura no kuhera. Basi baba basohoje, basi babwire nuko wiyumva nyuma y'uko ubonye umugabo. Simpembutse se? Urabura gushima Imana ko mpembutse, urarakaye. Ubu si yo ngenderaho. Niko komembutse iyo ngendera. Wanditse. Ngaho basi. Okay, ni ukuri Okay. turi aho tumeze neza. Hasi bavugishe neza, murapiki rakarira njyewe, birakarira abakunzi. Basi babwire ko uko wiyumva umaze kubona ko Cyo wajya ureka iyi mikino se, uriyo mvunika tuvugishije ukuri. Ntacyo wari bube, kandi Imana yari ubuze ngewe ko si wowe unkubise hasi. Njye nagukozeho, ntabwo Wowe nari nyine, gukingura ni wowe. ukigwisha hasi. Ni Njye wowe unkubise hasi. Njye nijye gukozeho. Wandekuriraga iki? Uyobewe ko ngenda umwana? Basi vugisha abakozi, babwire ukuntu byari bimeze, babwire. Byari bimeze bite si Nyine imikino wiyumva ntabwo imikino ari myiza. Wiyumvisha ute Reka nyuma yo kubona nkubwire, niba Kade nahamagaye inshuro zingahe, rureba rufashe ibintu. Uriya se uramubaza iki ko yari ari mu kazi? Uramubaza iki yari ari mu kazi ko yashinzwe gukora? Reka nkubwize ukuri, umunsi umwe hagiye hari ibintu uzakora. Bigende Ni ukuri bite? ko Imana afata inzira nigende, nushaka Ujye he? unapfe byanyabyo. Ntabwo wabishobora, ntabwo wabishobora. Ariko reba ukuntu utumye Uwo ni umujinya, uwo ni umujinya, ntabwo wabishobora. Reba ukuntu utumye meranye. None se ubigiye, ntabwo ureba ukuntu mbaye? Ndekura nigendere, ndekura, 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 kandi wandekuye, wandekuye Toni. Ese Ndekura. wirakara, wirakara. Bwira Toni. abakunzi. Rekura yewe. Nyuma y'uko duhuye Ndekura n'umwana nigende. wikubise hasi, tukamubura icyo tumukorera, bari banyicishije amazi, bampasa amazi wagira ngo ndi Toni, wambabaye ko umutima wanjye uri yari agiye kunyuhira nk'indabyo ngo ni umuti wari unzaniye. Iyi telefone washyizemo iki? Iki? Uburyo mpamagaye se ubu iyo bita batuvugishije ukuri? Yitaba nyine, bakaza bagatabara. Bagatabara se wabaye iki? Sinarwaye. Kandi shaho ugira imikino, hari uwo uzayikiniraho. Guys, mwakoze cyane, wanze kwiyunga n'abantu. Njyewe reka ese ndimwe ari bo baba bagushoye ubundi. Ngaba. Ni ukuri mumbabarire, nyamara reka Ntuzi igihe tutaganirira abakunzi. Guys, azi inzu twangushye twaragiye, mumurebe ni uku yabaye. Wirakara ubu wirukanse ujya kuzana amazi, uje kunyuranye, ndi ibirabyo unyuhira amazi, ndi ibirabyo yewe. Gira amahirwe ubona uyaguhereza. None se kugiye? None se urashaka? So guys, ndabashimiye, ndabakunda. Umva, muba mwanyeretse urukundo rwinshi, turamukomye. Turamuka imikino ntibakayigire ku muntu. Oya, bagomba ariko kubingiramo inama. None se niba bankunda, Baragushora. timu yawe ikaba yarananiwe. Yarakunaniye nyine. Yarananiwe, timu yawe yarananiwe. Iyanjye? Yawe. Iyanjye nta bugambanyi tugira n'abantu bazima. Aha. Sawa nyine, sawa guys. Uriya yambaye ku kandi ndakimwe. Ese waretse uwo mujinya? Uwo mujinya ni uw'iki? So guys, reka dusoreze aha. Turabakunda cyane, turabemera cyane. Turamukomye, yarakaye, ariko nta kundi nyine, ni prank, agomba kubyakira. So nizere ko mugiye kumva aka kantu. Abantu bose bazi ko bafite amaprank muri bo, ngewe bajye bayampa, nzajya nyamukorera uko byasa kose, nzajya nyimukorera. So guys, ndabakunda cyane, ndabashimiye cyane. Mwa shout out.